Shalom, shalom. Nabasuhuje mwese mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Kuri uyu munsi data duhaye, ubona amahoro bye bibane namwe. Mbabazize zibuzure, zikwirakwire, zikore, zihindure, zivure, zikize, ziruhure. Umuntu wese. Mbabazi ze nagakiza ubuntu bwe nagakiza urukundo rwe nagakiza ijambo rye nagakiza ikintu cyose kimuvaho nagakiza ukorweho rwose nagakiza k'Imana Data mu izina rya Yesu Kristo wumva ubutumwa bwiza ukorweho agakiza gatahi wawe mu izina rya Yesu Kristo Mani ishimwe cyane nimvuga agakiza bakundwa mba mvuga experience y'Imana iri cyo no kubaho kw'Imana umunsi kundi mu buzima bwawe nicyo cyabigisobanura cyagakiza kugendera mu gakiza ni experience nabwo ari ukuvuga ngo ni ibintu byo mu bitekerezo mu mutwe cyangwa se waratu wavuze ngo waratuye ni experience Imana ni ukuri kandi korwaho ushobora kugirana ubusabane nayo ubwo busabane bwa buri munsi ugirana nayo ni igihamya cy'ibyagakiza agakiza ni wo uranakamenya uranabimenye salvation wibuke agakiza cyangwa se gukira iryo jambo nyina agakiza ni sozo bishatse kuvuga n'umuntu warurwaye n'umuntu warurwaye muganga araza aramuvura arakira siyo rero umuntu yavuwe arabimenya ko yavuwe iyo umuntu arwaye akabimenya karwaye akavurwa arabimenya ko yavuwe so kubw'ibyo ndi kuvuga ngo ni experience yuko gukira ni experience ni igikorwaho gifasha umuntu wese kumva ko ari itandukanizo ry'ibya mbere n'ibya nyuma urugero niba nta mahoro ubuzima bw'umuntu ari nta mahoro namwe yigeze agira ku buryo uvuga amahoro umuntu wenda kumva ni ukuba nta ntambara ihari ariko ataza amahoro y'ubumana y'igikorwaho nta experience yo yagakiza abafite so si imyaka myinshi rero izana ngo experience mu by'Imana ubwa n'umunsi ku wundi uburyo ugendana n'Imana mu buryo bw'igikorwaho icyo rero ni ikintu gikomeye cyane ukeneye umunsi ku wundi Imana ishimwe cyane rero kubwa agakiza kayo ubutumwa bwiza budufasha gukoraho budufasha gusingira gushyikira ni maze tukaba ari ibintu bifatika bigaragara muri twebwe mbere yuko bigaragarira ahandi yewe nicyo gituma uko twigaga turi gusoma yatubwiye ngo mu Bakorinto ba kabiri niho turi gukura text yacu igice cya gatanu umurongo wa 20 nicyo gituma tubi intumwa mu kimbo cya Kristo ndetse bisa naho Imana ibingingira muri twe Imana ishimwe cyane bisa naho Imana ibingingira muri twe nicyo nayo ndimo sobanura ndi kuvuga ngo uri kubona ubu buntu butagira uko busa aho Imana itakingingira hanze yacu mu ijwi ryo mu ijuru nk'uko benshi babishaka ahubwo yingingira muri twe reka maze ngo bazikintu kumva ijwi ry'Imana riturutse mu ijuru ubwo ndi kuvuga henga ibicu uraryumvishije iyo hakurya byumvikane ko ivuze iri hakurya y'ibicu ni nahituye cyangwa no kuryumva rizamukiye muri wowe ubwo bivuga Imana kiri muri wowe kandi iri kuvugira muri wowe ikiza kiruta ibindi ni ikihe ni iki wakwishimira kuruta ibindi Imana gutura hakurya y'ibicu kure yawe cyangwa se Imana kugutura mikaji kuganiriza n'imbere muri wowe ni iki nawe bagushyiriye ku meza ubwo buryo bubiri wahitamo noneho biratangaje ko ibyo uri buze guhitamo wita ko ari byiza Imana yabibonye kera imaze kubibona kera iranabiteganya ikora ku buryo uzamenya yuko ari cyo yashakaga n'ubundi kuva kera Imana ikora ku buryo duhishurirwa ibyo bintu ngo umunsi umwe nuzaza uzavumbure ko ari byo washakaga kandi ko yagutanze kabitekereza yaranze kabishyiraho
nawe tekereza iki kintu ubuse oh mani shimwe cyane mwisezerano rya kera ibi bintu niko byari bimeze ikintu uko cyari giteye nuko mwisezerano rya kera hari ikintu cyabagaho icyabagaho cyari uko umuntu wese wumvishije imana naga imana yavugiraga muri bo umuntu wese yumvishije imana ivugira hanze kure kure yaha abantu bari bari tekereza nawe uburyo imana yavugiraga kure yaha abantu bari ariko bikaba igitangaza gikomeye kuko yavuze icyo gihe mu rugendo urugero rw'Abisirayeli imana yaje kubabwira ngo buba ku buturo aha hantu hitwa ubuturo bwera ubu ihema ryibonaniro in fact bwaje kwitwa ubuturo bwera aho imana yavugaga ngo niho nzatura barayubaka mu buryo bw'inyubako zisanzwe bakurikije icyitegerezo bari babwiwe ariko muri ibyo byose Imana n'ubundi yajya kuvuga ikavuga itavugiye muri bo ahubwo ikavuga ijwi rivuye hagati y'ibishushanyo by'abakerubi ahera ahera n'ubundi ijwi rikava gutyo rikabwira rikavuga icyo ni gushaka kwerekana iki aratubwira ngo nicyo gituma tuba intumwa mu kimbo cya Kristo ngo none bisa naho Imana ibingingira muri twe ha Imana ishimwe cyane Imana ishimwe cyane. Yesu yari yaravuze ngo umbonye ababonye data. Kuki yari yaratubwiye ngo data uguma muri nje. So nubonga icyo Yesu yabagavuze ni data wabagukivuze kubera iki kuko data n'umwana n'umwe. Now ubuntu twagiriwe bwa buntu tugarukaho abantu benshi bataramenya. Nongere nsubiremo Abantu niba bashaka kumva igisobanuro cy'ubuntu bw'Imana nk'uko aba Church Fathers babivugaga na Saint Athanasius wabishimangiraga cyane biri mu ijambo rimwe kubw'ubuntu bw'Imana twahindutse icyo Kristo aricyo we muri kamere ye amaze guhinduka icyo turi cyo natwe ubwacu mbese yabanje yisanisha natwe mbese aba umuntu amaze kuba umuntu ubwo kubw'ubuntu bw'Imana duhinduka icyari cyo muri kamere ye ubuntu ubundi nibyo niyo mijibiri kanabasis na anabasis bivuze yaraje aramanuka yisanisha natwe kugira ngo tuzamure twisanishe nawe mbega ubuntu bw'Imana ni ugufatwa twabara abantu basanzwe tugahindurirwa inkomoko ishusho yacu kabiyindi tugasanishwa n'ubwiza bw'Imana tukabumwe n'Imana tukaba abana bayo icyo nicyo gisobanuro cy'ubuntu bw'Imana Icyo rero ni wakigeraho ni wagisengera nti wagikora ntabwo icyo gishyikwaho nti kigereranywa na muntu numwe waki wagisobanura icyakora yaragikoze kandi yaragisohoje Now byatumye uyu munsi wa none ashobora gushira manga Paulo akatwandikira muri gitabo cy'Abakorinto bakabiri avuga ngo bisa naho kuko niko kuri Imana ibingingira muri twe bisa naho Imana ubwayo ibingingira muri twe ndagira ngo icyo kintu gitekereze bwa mbere Imana umunsi yamanukaga ku musozi wa Sinai abantu bose barahunga yari abwiye ngo bagende bitegure bitunganye Imana kumanuka ku musozi wa Sinai bakundwa none tekereze iki kintu cyo kuvuga ngo bisa naho Imana ibingingira muri twe kubera iki kuko noneho kubera ubwiyunge twagize kubera Kristo Yesu byarakunze kandi birashoboka ko duhinduka ubuturo bw'Imana nyakuri naho ubwo buturo bw'Imana nyakuri muri cya gishushanyo cyo mwizizano rya kera hari ihema ry'ibonaniro uzi ikintu gikomeye nshaka kubwira ubu buturo bw'Imana bwari burinzwe cyane ku rugero rwaho kubera ko ihabaga inkingi yakaga
murabizi yakaga ninjoro igahinduka inkingi y'umuriro kumanywa ikaba inkingi y'igicu iyi nkingi y'igicu yabaga ubundi ku buturo bwera niho yahagurukiraga iyo yahagurukaga hejuru y'ubuturo bwera berekezaga aho iyo nkingi iri kugenda iri kugana iyo nkingi rero yahoraga kuri ubwo buturo bwera nicyo gituma nta nyamaswa nimwe nta kintu na kimwe cyashobora kwegera ubwo buturo bwera in fact bivugwa ko ubuturo bwera icyo ikintu cyose kinyamaswa cyakoraga kuri urwo rusengero cyangwa ubwo buturo bwera cyangwa iryo hema cyarapfaga kubera iki kubera ubwiza bwari buri kuri ubwo buturo kandi ubwo byavuga ko Imana ituyemo mu by'ukuri idatuyemo mu buryo bugaragara ahubwo ari ishusho y'igicu cy'ubwiza bwayo kihaba none ubu ntabwo ari ishusho y'igicu cy'ubwiza bwayo niy'ubwayo iri muri twebwe kuko tuvuga ngo atubwira ngo bisa na Imana ubwayo yingingira muri twe niba kuri wowe uba ubu butumwa bwiza kuri wowe icyambere utabona ubwiza bwabwo icyakabiri ukabikerensa uvuga ngo ubuntu ubuntu kumva utumva n'icyo ubona ari cyo kubera ubujiji n'ubupfapfa bw'abantu benshi ndetse n'abandi bakagendana mu kigari ko batazi ubukana bw'ubuntu bw'Imana wabinganya iki kw'Imana ubwayo yingingira abantu muri wowe ubwo niba igiye kwingingira abantu muri wowe ibanje kuguturamo bakundwe se nago twaba turi mu mbare w'abantu batumva ibi bintu na gato tudafite amakuru twibeshya ko tubiza ariko tutabizi akaba ariyo mpamvu tutagira tudafata n'izo nshingano zo kuba intumwa mu kimbo cya Kristo ko tutazi ko Imana yingingira abantu muri twe Maria yagiye gusura Elizabeth. Elizabeth atera hejuru arishima aravuga ngo mbikesha iki ko nyina w'umwami wanjye ngenderera. Bani shimwe cya. Ko nyina w'umwami wanjye ngenderera. Ubwo Maria yaragiye gusura Elizabeth yaratwitende yaratwite Kristo ishusho y'uburyo twari kugira Yesu muri twe bihoraho. Maria we yaramfite amezi 9 twe tugomba kumugira by'iteka ryose kuko na nyuma no muri Maria yajemo kubera ko mu muzuko we watumye ashobora kuba muri twese icyarimwe bakundwa igiye Maria yagenderaga Elizabeth Elizabeth yaratangaye aravuga ibi bintu umuntu ngendereye uzi ikintu yahagagaciro umwana uri muri uwo mwami uri muri Oh mama. Kristo muri wowe. Imana kubiri muri wowe. Byonyine naho kandagiye. Byonyine naho ugeze. Umva icyo tubwira ngo bisa naho Imana ibingingira muri twe. Uzi ikintu ufite. Uzi ikintu wahawe, uzi ikintu wahindutse cyo. Ntabwo ushobora uramutse ukize. Ntabwo ushobora kubaho ubuzima busanzwe gutyo gusa birahinduka birahinduka bibi bindi bindi kukumenye neza ko yicaye muri wowe ibingingira muri twe ndagira ngo wumve uburemere bw'iryo jambo ibingingira muri twe shalom shalom